Wa mugore, wa mugore we, wa mugore we. Ugeze kubwira. None barimo kumbwira ngo ntabwo njya mba muri salo, ngo mu gihe hajemo abashyitsi benshi. Wa mugore we, mbabarira, ndakwinginze. Ntabwo ibyo akubwiye Nzakugira inama mu buzima bwawe. Ntabwo ibyo akubwiye ari ukuri. Nzakora iki mu buzima bwawe? Urajya munsi yawe kuko wa mugore we, uyu munsi ibi bintu koko nzaza kugenda. Papa yereka aramubwira ngo ndumve muri salo, ngo sinkicara muri salo ngo igihe afitemo abashyitsi biwe. Akugize ati? Nari ninjiye muri, arambwira ngo singazajya ninjira muri salo ngo igihe afitemo abashyitsi, ngo njye nza mu gihe arimo wenyine cyangwa Abashyitsi bagutegeka kuwusohorera umwana mu nzu yubatse? Abashyitsi bagutegeka kunsohorera umwana mu nzu nubatse? Ndeba mbese agasuzuguro, nta nubwo ushaka kumvugisha. Ariko nagusobanurira, ibyo akubwiye ntabwo ari ko bigeze, ntavuga amagambo avuga. Wibeshya, wibeshya. Okay, it's Wibeshya. okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, Nta reka, kimwe reka, muzana. reka. Cyangwa ubaze uno mugore Sora bari abashyitsi bawe. Sora abashyitsi bawe, basohore, basohore, sohora abashyitsi bawe, uze hano tubiganire, uze tuganire iki kibazo cyawe. Ndabirambe, ndabirambe. Sora abashyitsi, uze hano tubiganire ibintu byawe. Dore mwana, dore. Papa, njyewe uno mugore ntabwo mushaka. Ibyo ukora byose nawe ujye ugerageza, ujye ugerageza. Ngerageza iki? Nese umuntu nimba atangiye kunyirukana muri salo ngo nuko afitemo abashyitsi, kuki atabyihangana se nimba nambutse? Mbabare, mbwiza ukuri, uravugisha ukuri, icyo kintu cyabaye? Papa, ngiye kimara kino kibazo, sinshaka no kwicarana nawe. Wa mugore, nzagukora ikibazo ngambira ikibazo cyawe iki gishobora gutuma wowe utinyuka ukansohora umwana mu nzu urubatse. Papa, ntabwo nigeze musohora, ni uko winjiye ahubwo ambwiye ijambo ribi cyane, ngira ngo ndamukanga, ndangate have sigaho, winjira utazi n'uko byatangiye, ariko ntawe ikintu kibi namubwiye. Ni iki ntumva numvise aka kanya? Wumvishe se ari Ni iki ntumva ushaka kumbwira ntabonye muri ibyo byose? Ni iki ushaka kumbwira? Hari ikintu utekereza kumbwira? Okay, ngaho mbabarira basi, ntabwo nzongera no kugira ikintu na kimwe. Akoze nziyaho niho ujya bizagushimisha, nziyaho niho uzishima ukabona neza neza. Gusa reka nkubwize ukuri kandi ntakubeshye. Nta kuri kwashiriye, rekera aho. Byumvise, nabyumvise, rekera aho. Ubundi njyewe nakoze iki? Wakoze iki? Njye ndashaka kumenya wagiye ryari, utashye sangahe, usigaye. Ibyo bintu byose ariko mama arabizi. Mama Ubundi ko abizi, kabiri yiriwe kangahe hano. nguha raporo zanjye? Ndetse Wowe ngo- iyo ugiye umpa raporo. Jesus. Mama wiriwe hano. Ndetse navuye hano adahari. Wavuye hano ahari? Waviriye hano rimwe na nyoko. Uri kunyumva neza? Isi mbabara, ntitugorane, ndashaka umbwire a ase uvuye he? Ninabikubwira Uvuye urankora gukora iki? iki? Ninabikubwira urankora iki? Riri. Ntabyo mvuga. Reba hano, iyi base ni wowe uri bushirireho kugeza igihe utoye ukambwira ahantu Ntaho uvuye. ndi buvuge, nushaka uzane n'ayandi. Isi, ushobora kuza kumbwira ahantu uvuye? Ntabyo ndi buvuge, nushaka uyimarireho. Isimbi, ndi kukubwira neza n'umutima mwiza. Nanjye ndi kukubwira neza n'umutima mwiza. Isi. Ntaho ndi bukubwira rero. Mana yanjye, ese isi nkwirukane muri runo rugo? Abo niyo banyirukanaga nkanaruvamo. Nkwirukanye naba nikozeho. Urambwira ahantu uvuye? One, urambwira. Two, ntabwo ariwe ndi kubwira. Nushake uzane n'ayandi muri ayisweya tugate, ntabyo ndi bukubwire. Yafata yakira, akira. Isimbi, mbwira ahantu uvuye, nicyo Ntaho kintu ndi ndashaka bukubwire. kumenya. Noneho nushaka uzane n'ayandi, akira wishimishe. Isi, umaze kunca amazi. Umaze kunca amazi kuri uru rwego. Nta nubwo ari meza, n'ikiziba noneho ayo naguciye. Isi, ushobora kumva we wakinyendaro. Hey, uzi ko wakumva yagira ngo ndimo ndakwinginga. Tell me, uvuye he? Wajyanye nande? Ni wende kubaza. Njyewe simbi. What's that? Umuringa. Ibyo ni ibiki mbona? Guma hano kuko nta namuntu. Ndakura aho bigeze, ndakwiyamye. Muringa, ndakura udatuma nkukaraga hano hasi. Garuka hano. Ntaho ngarutse. Ndavuze ngo garuka. Ntaho ngarutse. Umuringa, biriya ni ibiki mbona? Wese ni icyo ubonye. Ese baby, ubonye uriya mukobwa ukuntu angize? Uzi ko yarankubise hasi? Umuringa. Uriya ni we mbonye koko, sobanurira. Ni iki kintu muzi kindi? Baby, come on. Njyewe urabura kugirira impuhwe, njyewe yarankubise ku gikuta. Urimo uramugirira impuhwe. Urase muraziranye. Buryo wamenaho umuntu amazi, umuringa. We ntabwo ujya muri dushe ugakaraba? Kuba umuntu amenetseho amazi ni cyo kibazo kirimo. Man, iriya ni torturing ya dance. Baby, come on. Wait. Baby, please. Listen to me. Nta kintu wansobanurira ngo nyumve. Kubera icyo mvuga udafite kunyumva. Uri nta mutima ugira. Uriya ndabizi. Urabana hano. Umuntu mubana hari. Hanyuma kuba tubana ubuzima bwa buri munsi urabuzi. Ninjye tubana ntabwo ari we mubana. Gerageza unyumve. None se umuntu azakora amakosa n'umuhano? Ubushize naraje nabibonye ko bimugenje. Uyu munsi ndaje ndabyibone. Hanyuma urabihindura iki? Bibi, tuzi. Wivanga urukundo rwacu n'imibano yo mu rugo yacu utazi nuko imeze. Nta mutima. Bibi, ako Sinzi uburyo njye nawe twabana umeze kuriya mbonye. What? Ntabwo ngukunda. Hari ikintu nakora kikwereka ko ngiye n'urukundo rwanjye nawe turi ukubiri. Baby, please. Mbabarira. Wivanga urukundo rwanjye n'imibano yo mu rugo. No. Ndekura. Baby, please. Nta rukundo na ruto. Nta mutima na muto usigaranye. Kuba wafata umuntu nk'uriya ukamurya. Sinzi niba ari umukozi, sinzi niba ari icyo mupfana. Baby, wanyumvishe. Njyewe n'abandi. Bibi, na nyine nyumva, mbabarira. Okay, basi mbabarira. Unige amatwi bwarimo. Ugiye hese? Seze. Okay, reka tujyane basi. Reka nguherekeze. Njyana nande? Njye nawe twazanye. Umuringa, banza ugende umenye uburyo uzajya ufata abantu. Ariko waruje kunsura. Waruje gusura njye, waruje gusura Isimbi. Ntabwo nzi ko nje gusura umuntu nkawe. So what? Ni ukuri ntabwo nzi. Kandi iyo ni mistake nakoze. Bibi, ariko njye ndagukunda. Kandi tuzagira upfushira ubusa urukundo ngukunda. Ko nkunda ntawe uryarya. Genda ubanze ukunda abo mubana abanza. Babe! Riven! Idiot. Isimba arambona. Riven! Isimbi! Isi, shaka komera mukobwa mwiza, sibyo? Komera, ihangane chérie. Shaka komera, komera wijya kure. Erega impamvu utari kubyumva no kutabibona. Tina, ntabwo nyobewe ko agaho kari kundi gahanda reka pe. Ariko umuringa ndarambiwe pe. Oya. Oya chérie, ihangane. Ndarambiwe, ndarambiwe. Nyine umva mubwire, umuringa usibye na hano no mu buzima bwo hanze nagashoboka. Sibyo? Kubana kwe biragoye. Rero yikomeza kumva, we kubyegereza umutima cyane, sibyo? Ndakumva pe, ndakumva. Arakubangamira, arakurwanya, ariko ihangane. Uko atekereje kurwana, Isimbi ndi hariya akeneye gukubita, akeneye gutukana, akeneye kugira ubatoteza. Isimbi ndi hariya. Kubera ko nyine akeneye ibyo byose, agomba kuza akabikora kuri njyewe. Ndakumva mama. Ariko komera. Komera humura. Oya oya chérie, ihangane ihangane. Sibyo? Ihangane mama. Si Isimbi, bigenze bite? Sha nyine ntubizi si bya hano, ni umuringa nyine niwo wabiteye. Ndima twava muri ubu buzima tukagenda. Oya ntabwo ari cyo gihe. Njyewe ubu buzima ndaburambiwe ubingeza. Ako se Isimbi, nakubwiye ngo iki? Ntabwo nakubwiye ngo jya umbabarira utuze? Urabona turava aha ngaha tujye hehe? Eh? Niba reba so ntaragira n'ikintu n'iki na kimwe aduha ngo nibura duha umunani we na musaza we ndabashyira hehe? Urambwira ngo nintuze ngo urarambiwe. Ubu se urambiwe kundenza? Uriya ni umukobwa mugenzi wawe mungana, ariko reba ngiye umukobwa ungana kuriya kampangara. Sha mama isi nari nca rero ubwuje ngaho komeza umwihanganishe. Reka nkomeze nuko nari nanze gutambuka ku rugo n'abavugishije. Sha urakoze kuba ubaye hafi ye. Ibindi ndasigara mbyitaho. Nta kibazo ariko umuturishe umwihanganishe. Umuringa nyine ntabwo wamenya ifu asonzemo kabisa. Sawa rero reka mbi ngaho komera chérie. Oya nta kibazo. Mama twabana ndakwingiza ubuzima ndaburambiwe basi ndakwingiza. Ariko ubwo nta soni ufite, wose uri kwigira ibiki? Abahisi n'abagenzi paka bamenye ibyacu. Wamenyere ukamenyera rirashyano ry'umukobwa tubana naryo. Ubuse nitumara kugenda uzajya iso yari yaguha umunani we na musaza wawe ku buryo ushobora kuvuga ngo urarambiwe. Isi ninongera kubona wigira ibi bintu njye ubwanjye nzafata umwanzuro, nzakwikubitira kandi urabizi. Ubuse unyura mu bikomeye kurenza ibyo nyuramo. Ma ibyo byose ndabizi, ariko si ubuzima butandukaniye na gereza. Hoya ndi nyoko narakubyara, nzi icyo ntegereje, nzi n'icyo ndi gushaka. Ese niba basi ndebera wumva amagambo ambwira, wumva se amagambo ambwira ko ndenzaho se nkabasekera, ahubwo urimo uririrwa ubwira abantu bose utekereza se ko bagufitiye impuhwe. Mbabwize iki ko ngiye kubona nkabona yinjiye hano Muringa ari kunkubita. Aba yabibonye nyine, Muringa mwihorere azagera aho aruhi. Ubundi se agukubise ugacece kugira ngo siwe waba si yagera ahakumva ko akozwe n'isoni. Sibyo chérie, mwumverega nkubwire nagomba nkubwiye nabi kubera ko nkwanze, sibyo? Ibyo ndabizi. Yego, ihangane rero kandi urabizi neza ko ngukunda. Dufite icyo dushaka kugeraho, sibyo? Muringa aziro turuva asanga dukunda twe tutamukunda, sibyo? Kandi kubabara ntago bikuraho kwibagirwa. Niyo twamubabara ntago dushobora kwibagirwa ibyo yadukoreye. Twebwe rero iyo ushaka kugira ngo ufate umutima w'umuntu, sibyo? Ikibagukoreye ugisimbuza icyiza, jya umenya ubwenge, sibyo chérie? Tuza mwana wanjye, ngaho uryama hano tuze, maze nze nanagukorera uwo musatsi wawe. Sha Muringa wowe byihorere. Subira chérie. Ewe. Birute. Wapi numva ntakigenda. Se wabyutse ugahita kwa muganga? Muganga se sha ngo bamarire iki? N'ubundi bambwiye ko nta kintu bamfasha. Nta bagufasha? Harabura iki? Ngo impyiko zanjye zarangiritse cyane. Birasaba kujya mu Buhinde bakanshyira muri dialyse. Basi sorry, ihangane ngiye guhembwa. Ndaje mujyane rwose nzakuriza indege. Amafaranga uhembwa se aranyuriza indege. Uri kwizera neza ibintu mama Simba ari kubwira? Ndashakisha. Dad, listen to me. Asohora ibi. No. Uzima munje hano. Ahubwo se ndi uburenganzira kwinjira mu cyumba cyazo. Nuko ndi kumva uri kubeshywa. Humuka papa. Barimo baragushuka. Ibyo mama Simba arwaye ndabizi. Ubizi ute se? Nimba wumva ushaka kubimenya. Mwajyanye kwa muganga? Ushake. Humuka, fungura amaso. Agakubu cyo kabona ibyo kabona ni bike. Ntiwamenya. Wowe nawe mwajyanye kwa muganga? Genda ujya kumva icyo umukobwa wawe akubwira. Ariko si ibyo ambwira nawe nsobanurirwa. Mwajyanye kwa muganga? Icyo nakubwira icyo ari cyo cyose ndabizi ko utanyumva. Genda ujya kumva icyo umukobwa wawe akubwira. Okay. Basi ihangane njye kugerageza shaka igisubizo cy'ibibazo biri hano, ujyane kwa muganga uko bigenda kose. Kandi sorry, kandi ndagukunda. Urakoze. Sawa, ndaje gato, ndaje.